Reba bag, mwereke bag, ajya no ku ishuri kuzana ibintu by'inoze toka weye hajya ubwo. Kiramani, wihaye Regis, nanjye umaze igihe waranyihaye. Ibintu byo kudushuka turi mu nzira y'iterambere, turi gushaka gutera imbere, ugashaka ko twongeraho abana. Njye niba niriraga ipuro ya 2, ushaka ko nyigira iya 5. Ibyo bintu ntabwo njye ngomba gukora ibintu ariko ndi tayari. Ikindi kandi, kuba abana bawe ugenda ukabagaragaza ntibivuze ko twe tutabafite. Kuba tutabagaragaza, Regis yakweretse abana be, njye ndabazi. Wari wagera kwa Regis? Wowe wari wahagera, ko buri gihe muhurira kuri set yaje gushootinga? Wari wagera iwe mu rugo ngo uvuge ngo abo bana sabe bari abana ba Regis? Reka guharabika abantu witwaje. Ikindi kandi, aya matiku uri kuzanamo abo bana, niyo mpamvu twe abana bacu tutari kubazana. Abana bawe wabaretse bakaryama. Reba nk'isaha bagejeje, uri kubafatisha amavideo, abana batoya, eh? Wabaretse bakaryama, ko baba bafite n'amashuri. Twe abana bacu baba baryamye, ntabwo tubaza mu mavideo mu majoro. Kirama, nakwemeraga nk'umuntu mukuru, ariko muragenda.